Mwana wanjye rero. Karame papa. Umaze kunanira wa mwana we. Umaze kunanira. Nananiranye gute? Ase mwana wanjye, ko nta kintu ubuze muri uru rugo, ko nkuhahira ukarya, ko nkwambika, ko wambaye neza, ukarenga ukajya kwiba abaturage mu ngo ngo wabibye, ugenda uyigute, uba wabuze iki hano? Ariko se papa, nibye hehe kuko? Abaturage ngo imyumbati wayimazeho, wakwisubiyeho ko. Waba umbeshyeye papa, njye ntabwo njya ntiba. Ntabwo ujya wiba? Reba iyi misatsi yawe sha. Ishuri wararitaye. Umusatsi, reka nkubwire papa. Reba izi nyogosho usigaye ushyiraho. Reka nkubwire, Ari njye papa. nawe ubundi siko ninde sha? Reka nkubwire njye. Uzi ko wagira ngo ni njyewe mwana? Reka nkubwire, ubu kujya ahantu ukabona umuntu afite umusatsi, kugira umusatsi niko kwiba? Nese ufite imyaka ingahe ku buryo sha wiyobora ugashyiraho ibi bisa? Mwese imyaka n'itunga umusatsi? Oya, ibyo tubyihoreye. Urumva abaturage b'abantu urabajenera, icyo cyo se nacyo ntabwo cyemera. Njye ntabwo Uwo musatsi niba. turawugunge. Reka ndikubwire, njye ntabwo niba icya mbere cy'ubuzima. Warananiye, warananiye, warananiye. Reka nkubaze, wambonye he ndi kwiba banki, cyangwa wari wumva nde wavuze yuko niba? Ibigori by'abandi, imyumbati y'abandi, inzu uratobora, hepfo hariya uratobora, hariya muri kariya gasantere kiramuruzi niko yosha nzakugenda. Nibye kwa- Ejo bundi uzajya urafungura n'amamodoka ucomoremo bure. Oya, nibye kwande papa? Nibye kwande? Ejo bundi ntabwo wari wibye igare? Ntabwo wari wibye igare hariya rwafandi sibo bagufata? Ubu ngubu utangiye kumbeshyira bigeze aha Reka ngaha yenda n'umwana tujye inama, wawe. Mwana wanjye. Ubu utangiye kumbeshyira bigeze Ndashaka aha. amahoro muri uru rugo, ndashaka amahoro rwose. Wenda vuga ati wenda ushaka Dore ni ngewe amahoro, ariko ugusigaranye wa mwana. Ibyo kuvuga ngo ugiye kujya wiba. Ariko mana, akazi ka bosi tugakora neza. Ingaruka asigaye aduha akawunga nyinshi. Reba n'ukuntu aba yaduhaye umwanya wo kwikinira akabaro. Reba nk'ibintu mba maze kumenya kuri barani, ukakimerera no ku kandi kuboko kanjye gakina nawe. Akazi ka bosi turagakora kabisa. None se ubwo mu kanya yaza kuza akatubura? None se nabizi yuko amasaha nk'aya ngaya ari ayo kuba turi gukina akabaro? Ariko bosi buriya nawe asigaye atanga agashahara agatubuye. Niko bigenda ma. None se Tugomba kugira tunga bosi kugira tutari mu kazi. Bosi urabona ibikorwa byarabaye kiramara, aduha akazi neza bwa bwangu. Ubu ngiye kubaho, ngiye kuzaba nka Messi. Ubwo mbona kuko ngiye kuba. Gahunda ya bose ni mu Karago. Reka, umuntu aba yabyutse ari mu bintu byinshi. None se ba bakozi banjye noneho bari hehera? Akazi baba bari kugakora neza, ariko sinzi noneho uyu munsi nimba karagenda neza. Nabonye ibintu byose baba bari kubikurikirana. Reka nze mu kanya ndajya ndabatungura, njye kubasura ku kazi ndebe nimba baba bari kubikora neza. Ndajya kubareba, ndabonye bamaze kudamarara, bibagiwe icyabazanye. Aha wasanga barizeye ko ndi se kandi natari se. Kuriya kino giti gihanure. Action. Hano ko nta yindi ndi kureba mbora, mbega ibivoka we! Shana ndagasi karebe no hano, mbega ibiti we! Ariko uruvoka ni na rwiza. Sha, ko nta yindi ndi kubona. Kuri voka. Manuka maho. Manuka. Nagufashe. Manuka. Ndagufite. Manuka. Ndagufite. Manuka. Manuka. Manuka Manuka neza neza sha. we murayica murayica. Ninde wakoresheje muri iki? Manuka. Ninde wakoresheje muri iki? Icara. Ninde wakoresheje? Mwe muretse mbereke. Icara hasi. Cyokoza leta y'ubu ntabwo igikubita abajura. Abajura ntibagikubitwa. Tujya kugushyira two n'ibyaga tukujyane mu muriro. Uzi urubanza uvanye mo hejuru. Urubango ni uruki? Uba rugiye kujyana uratari ruganura na kutibo kuyayo nawe. Ngezemo nyine nkoze irahanuka. Musanze Ukoze birahanuka iki? Iyi yindi ni nayo ihanuye. Dufate umwanzuro wo kujyana. Iyi yo ni nayo ihanuye. Murankubita. Nindakubwiye ngo wurire igiti Nta cyangwa nubwo n'umuzi wawe. basi wenda yaba ihanuye yeze ukagenda nawe ukazayitara ukayica. Ariko Mwakire n'ubundi voka. Umwanzuro tugiye gufata rero. tugiye kumushyira Tugiye kumushyira se twumve icyo amukorera. n'ibyanga tumujyane. Mwakire voka.